Muraho neza abadukurikiye, amazina nitwa Teacher Emmy nk'ibisanzwe, tukaba tugiye kurebera hamwe ikizamini cyakozwe ejo hashize. Nk'uko bisanzwe rero, ushaka ibiganiro bigiye bitandukanye, amakuru ndetse n'amasomo ajyanye n'amategeko y'umuhanda, wasura ino channel yitwa Inzobere TV. Tujye kurebera hamwe ibibazo byabajijwe ku munsi w'ejo ku itariki 23. Niba ufite code uri hafi kujya gukora ikizamini cyangwa se ukaba utarayifata, iki kizamini nawe ushobora kuba wagikora. Muri rusange tugiye kugikosorana rero. Iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho: A, iburyo; B, ibumoso. Ese iki cyapa kibuza abayobozi kunyuranaho hehe? C, iburyo n'ibumoso; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese igisubizo wowe urumva ari ikihe? Iki cyapa kibuza kunyuranaho hehe? Ko ukibona iki cyapa, wowe urabona kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho hehe? Hano igisubizo ni B, ni ibumoso. Kino cyapa kibuza abandi bayobozi kunyuranaho mu ruhande rw'ibumoso. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika mu muhanda byibura mu ntera ikurikira. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba igihe ijoro rikeye kumurika byibura mu ntera ikurikira: A, metero 100; B, metero 50; C, metero 40; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urumva amatara yo kubisikana amurika mu ntera ya metero zingahe? Byaba byiza twagendanye, wagiye ufata agakaramu n'agapapuro, namba duhisemo, ukaza namba we wahisemo ukaza kuyandika, hanyuma twe twaza n'iyacu ukaza gushyiraho inota. Hano twe twahisemo C, ni metero 40. Amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijoro rikeye kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zitagera kuri santimetero kibe 125. Amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijoro rikeye kumurika mu ntera ikurikira, ariko ku binyabiziga bifite moteri zitagera kuri santimetero kibe 125. Ese ni A, metero 100; B, metero 75; C, metero 25; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ni ukuvuga ngo ubundi dusanzwe tuzi ko amatara maremare amurika mu ntera ya metero 100, ariko hari ibinyabiziga bitarenza santimetero kibe 125, bisobanura ngo iyo ntera iragabanuka. Hano igisubizo ni B, ikangana na metero 75. Ibinyamitende itatu bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira. Ibinyamitende itatu bifite moteri bigomba kugira amatara akurikira: A, amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma yerekana ko ikinyabiziga gihagaze; B, utugarurarumuri tubiri; C, A na B ni ibisubizo by'ukuri; cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ibinyamitende itatu bigomba kugira iki? Igisubizo ni A na B, bigomba kugira amatara abiri ndangambere n'amatara abiri ndanganyuma ndetse n'utugarurarumuri tubiri. Ngira ngo birimo kugenda byumvikana. Mbibutsa abantu bashyashya kuri iyi channel no gukora subscribe kugira ngo ibiganiro tugenda tunyuzaho ndetse n'amasomo agiye atandukanye mujye mubasha kubikurikirana. Iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa gisobanura A, iki cyapa kivuga ntihanyurwa n'abanyamaguru; B, akayira k'abanyamaguru. Urabona igisubizo ari ikihe? Cyangwa ni C, aho banyura bambukira; cyangwa ni D, B na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese iki cyapa wowe iyo ukibonye ubona gisobanuye iki? Hano igisubizo ni A, ntihanyurwa n'abanyamaguru. Ese wari ukizi gute? Ntihanyurwa n'abanyamaguru. Nshimira bamwe na bamwe mukomeje kugaragaza ko turi kumwe, mukanda subscribe, mukanda share, mukohereza n'abandi aya masomo agiye atandukanye. Birabujijwe kongera ku mpande z'ikinyabiziga kigendeshwa na moteri cyangwa velomoteri ibi bikurikira: birabujijwe kongera ku mpande z'ikinyabiziga kigendeshwa na moteri na velomoteri ibi bikurikira: A, imitako; B, ibintu bifite imigongo bitari ngombwa birenga ku mubyimba kandi bishobora gutera ibyago abandi bagenzi. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Birabujijwe kongera ku mpande z'ikinyabiziga, reka tukivuge imitako birabujijwe, ndetse n'ibindi bintu bifite imigongo bitari ngombwa. Kuba wakongera imitako ku kinyabiziga cyangwa se ibindi bintu bifite imigongo bitari ngombwa ntabwo byemewe. Bisobanura ngo hano igisubizo ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese wowe wari wamaze kubona ko igisubizo ari ikihe? Igisubizo wowe wabonaga ko ari ikihe? Mu bimenyetso bimurika, itara ry'icyatsi risobanura iki? Ese mu bimenyetso bimurika, itara ry'icyatsi risobanura iki? A, kwitegura kugenda; B, uburenganzira bwo kurenga iki kimenyetso; C, hagarara niba inzira isohokera mu isangano ry'imihanda ifunze; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ni ukuvuga ngo hano mu bimenyetso bimurika, ubundi itara ry'umutuku rivuga ko bibujijwe kurenga icyo kimenyetso. Itara ry'umuhondo rikatubwira ngo birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagararaho umwanya muto. Hanyuma iyo hatse icyatsi, nibyo tugiye kubona, kivuga ko ubonye uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Iyo igenda mu nzira nyabagendwa, imikumbi igomba kugabanywamo udutsiko tugizwe n'inyamaswa. Iyo igenda mu nzira nyabagendwa, imikumbi igomba kugabanywamo udutsiko tugizwe n'inyamaswa zikurikira zitarenze 10 kandi dutandukanyijwe n'intera ya metero 10; B, zitarenze metero 20 kandi dutandukanyijwe n'intera ya metero 10; C, zitarenze metero 10 kandi dutandukanyijwe n'intera ya metero 20; D, zirenze metero 20 kandi dutandukanyijwe n'intera ya metero 10. Ese hano wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Kuvuga ngo iyo inyamaswa zigenda, zigomba kugabanywamo amatsinda, hanyuma ayo matsinda aba atonze mu buhe buryo? Hano igisubizo ni C, zitarenze metero 10 kandi dutandukanyijwe n'intera ya metero 20. Ese wowe wari wabonye igisubizo cy'ukuri ko ari ikihe? Iyo tumuritswe n'amatara y'urugendo y'ikinyabiziga, utugarurarumuri, nijoro igihe ijuru rikeye, tubonwa n'umuyobozi w'ikinyabiziga uri mu ntera ikurikira: Iyo tumuritswe n'amatara y'urugendo y'ikinyabiziga, utugarurarumuri, tugomba nijoro igihe ijuru rikeye kubonwa n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ikurikira: A, metero 100; B, metero 150; C, metero 200; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Iyo utugarurarumuri tumuritswe n'amatara y'urugendo, utumuritseho itara rirerire, wabasha kutubona muri metero byibura zingahe? Hano igisubizo ni C, metero 150. Ese wowe wari wabonye igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Iki cyapa gisobanura iki? Si iyo ubonye icyapa, ubona gisobanuye iki? A, uburenganzira bwo gutambuka mbere; B, uburenganzira bwo gutambuka mbere mu yandi masangano y'umuhanda akwegereye; C, ibyago imbere mu masangano y'umuhanda akwegereye; D, A na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese igisubizo wowe urabona ari ikihe? Iyo ubonye iki cyapa, ubona gisobanuye iki? Hano igisubizo ni A, ni uburenganzira bwo gutambuka mbere, kuko kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifite imitambiko itatu ni? Uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifite imitambiko itatu ni? Ese ni toni 20? B, toni 16? C, toni 12? D, toni 10? Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Uretse mu mijyi, toni imodoka ifite imitambiko itatu. Hano igisubizo ni C, ni toni 12. Ese urabonye igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse icy'ibinyamitende ibiri n'amapikipiki adafite akanyabiziga ko ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara akurikira. Icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse ibinyamitende ibiri n'amapikipiki adafite akanyabiziga kometse ku ruhande gifite ibimenyetso bikurikira: A, umweru n'umukara; B, umutuku n'umukara; C, ubururu; D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni ukuvuga ngo hano iki kibazo bari kukubaza ngo icyapa kivuga ko bibujijwe kunyura nawe gifite ibihe birango? Turabizi ko kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza. Hano igisubizo twahisemo B, umutuku n'umukara. Ese urabonye igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Umuyobozi w'ikinyabiziga ugeze mu isangano ry'umuhanda ugenzurwa n'ibimenyetso by'amatara yaka ugasanga adakora, wakora iki? Umuyobozi w'ikinyabiziga ageze mu isangano ry'umuhanda ugenzurwa n'ibimenyetso by'amatara yaka agasanga ataka cyangwa adakora, yakora iki? A, guca mu isangano n'ubwitonzi nk'aho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, witondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga. B, gutwara neza nta gutinda mu isangano. C, guhagarara mu isangano no guha inzira abayobozi b'ibinyabiziga baturutse iburyo bwawe. Cyangwa ni D, gucana amatara yose ndangacyerekezo ugakomeza. Ese wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Hano igisubizo ni A, guca mu isangano n'ubwitonzi nk'aho nta kimenyetso kikuyobora gihari. Iki cyapa gisobanuye. 14. Ni ryari amatara ndangacyerekezo agomba kugaragazwa ku bandi bakoresha umuhanda? Kadusubiremo: ni ryari amatara ndangacyerekezo agomba kugaragazwa ku bandi bakoresha umuhanda? A, igihe gusa ari ngombwa umenyesha ibindi binyabiziga bimukurikiye. B, igihe gusa ari ngombwa kuburira abandi bayobozi bava mu kindi cyerekezo. C, mu gihe gikwiye ushaka kumenyesha abandi bakoresha umuhanda icyo ugiye gukora. Cyangwa ni D, keretse hari ibimenyetso byo mu muhanda byerekana byerekana icyerekezo cyawe. Hano igisubizo ni C, mu gihe gikwiye ushaka kumenyesha abandi bakoresha umuhanda icyo ugiye gukora. Umurongo ucagaguye wera mu muhanda usobanura iki? Ese umurongo ucagaguye wera mu muhanda usobanuye iki? A, birabujijwe kuwurenga. B, birabujijwe kuhahagarara. C, wegereye ahaguteza ibyago. D, kunyuranaho ntibyemewe. Ese wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Iyo ubonye mu muhanda ari mu murongo ucagaguye, uba usobanuye iki? Hano igisubizo ni A, birabujijwe kuwurenga. Umurongo ucagaguye birabujijwe kuwurenga, keretse bongeyemo ka kantu ngo keretse iyo ugiye gukatira ibumoso cyangwa iyo ugiye kunyura ku kindi kinyabiziga. Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukora ahuye n'amatungo mu muhanda? Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukora ahuye n'amatungo mu muhanda? A, kuvuza ihoni kugira ngo zihunge. B, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko zigatambuka. C, kwatsa amatara maremare kugira ngo atambuke. Utambuke wihuta mu buryo bushoboka bwose. D. Kuvuza ihoni ukanyuraho witonze. Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Hano igisubizo ni B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko zigatambuka. Ese wowe wari wabonye igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Icyemezo cy'isuzumwa ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana iki? Icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana iki? A. Amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi. B. Amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi. C. Imyaka 2. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Icyemezo cy'isuzumwa ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana gute? Ni amezi 6 ku binyabiziga gikora ubucuruzi, cyane amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi. Hano igisubizo ni A na B, ibisubizo byose ni ukuri. Mu bimenyetso bimurika, itara ry'umuhondo risobanura iki? Ese mu bimenyetso bimurika, itara ry'umuhondo rivuga iki? A. Itegure kugenda. B. Birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto, cyangwa igihe uwo murongo udahari icyo kimenyetso nacyo ubwacyo. Cyangwa ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ugeze mu bimenyetso bimurika ukahasanga itara ry'umuhondo, wamenya ko risobanuye iki? Igisubizo ni B, iravuga ngo birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagararaho umwanya muto, cyangwa igihe uwo murongo udahari icyo kimenyetso nacyo ubwacyo. Ngira ngo biri kumvikana. Gushyira mu muhanda ku buryo budasanzwe ibinyabiziga bikururana birenze bitatu bigomba gutangirwa uruhushya, uretse imashini zihinga iyo zigenda urugendo rutarenga kilometero 25, ibinyabiziga bikururana bitwaye ibyamamazwa n'ibindi biteganywa n'iri teka, ariko igiteranyo cy'uburebure bwabyo ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Tugisubiremo: gushyira mu muhanda ku buryo budasanzwe ibinyabiziga bikururana birenze bitatu bigomba gutangirwa uruhushya, uretse imashini zihinga iyo zigenda urugendo rutarenga kilometero 25, ibinyabiziga bikururana bitwaye ibyamamazwa n'ibindi biteganywa n'iri teka, ariko igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga bikururana ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira. Ese wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Mbibutsa gukanda subscribe abatarayikanda, ndetse mukaba mwatanga na comment, ibitekerezo byanyu ndabisoma kabisa, ni ibintu biba bimeze neza. Ese nibirenza metero 50? Ese ni B, ntibirenza metero 35? Ese ni C, ntibirenza metero 25? Cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga ntiburenza? Igisubizo ni C, ni metero 25. Hano igisubizo ni C, ni metero 25. Ni iyihe mpamvu ituma tugomba kugabanya umuvuduko mu gihe cy'ibihu? Ni iyihe mpamvu ituma tugomba kugabanya umuvuduko mu gihe cy'ibihu? A. Igihe feri idakora neza. B. Igihe uhumishijwe n'amatara yo kubisikana. C. Igihe moteri imara ngo izime. D. Ni uko biba bitoroshye kubona ikiri imbere. Ese wowe urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Hano igisubizo ni D, ni uko biba bitoroshye kubona neza ikiri imbere.